Urukundo ni ukwihangana, ni amagambo y'umugore. Nomusa. Ndetse urukundo ni impuhwe, ni imbabazi. Uthando Ntabwo urukundo rugira ishyari. alunamhawu. Uthando Urukundo aluzikhukhumeza. ntabwo ari ukwishyira hejuru no kwikanyiza. Aluziphathi okungafanele. Ntabwo urukundo rwambura abandi icyubahiro bageze ngo rubasuzugure. Urukundo rwubaha bose. Aluzifuneli. Ndetse ntabwo urukundo ari ukwishaka byose ngo wibone, undi umushyire ku ruhande. Aluthokozi ngokungalungile. Ntabwo urukundo byose rusagamba mu bibi ngo rwigire urutsinzi ruri mu makosa gusa. Siko urukundo rumera. Alithokozela iqiniso. Ahubwo urukundo rwishimira iteka ryose ukuri. Lubekezelela izinto zonke. Ndetse urukundo rwihangana muri byose, rukabicamo rukomeye. Ntabwo urukundo ari ukwiyumva. Aluziphathi. Ntabwo urukundo rusuzugura abandi, byose arabyibuka. Aluzifuneli. Ntabwo byose urukundo ari ukwishaka byose ngo wibone, wikunde wenyine. Luthemba izinto zonke. Ndetse urukundo iteka rugira kwizera. Lukhuthazelela izinto zonke. Ndetse mu cyizere havamo byose bikoreye mu rukundo. Sakuthandana manje. Ati rero rwose mukuru, mugabo mwiza, n'uyu munsi ndacyagukunda, uri urukundo rwanjye. Angiboni ukuthi ngiyoke ngiyeke. Ndetse ntago nzahagarara mu buzima bwanjye kugukunda, nzagukunda iteka ryose, mu bibi no mu byiza. Nzihangana, aho byanze nzakomera, aho nguye nzahagarara, aho ncitse intege nzikomeza.